Nshuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi, ndizanashidikanya ko aho uri ukomeje kumererwa neza. Ku muhanga ashobora kuba yamaze kumenya icyo tugiye kuganira, kuko inyuma yanjye murahabona hari imizinga. Kuri uyu munsi tugiye kuganira ku bworozi bw'inzuki. Ikiganiro ni Tera Intambwe Muhinzi, ariko kuri uyu munsi kiraba ari Tera Intambwe Muvumvu, kuko turi buganire kuri ubwo bworozi nk'uko namaze kubikubwira. Turasobanukirwa neza ese ubworozi bw'inzuki n'ubworozi buteye buti. Ubworozi bushobora guteza imbere ubukora. Turi mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ruhuha, aho twasuye koperative nitwa Karo. Turaza gusobanukirwa neza n'amateka y'iyo koperative, cyane ko ari koperative ishingiye ku banyamuryango b'inyangamugayo, n'inyangamugayo zafashije igihugu mu gihe cy'inkiko gacaca. Baracyari, ntabwo navuga ngo bari inyangamugayo, kuko baracyari inyangamugayo. Turasobanukirwa neza rero ku buvumvu, ariko kandi iki kiganiro kirajya kurangira wamaze gusobanukirwa byinshi, ko hari amagambo amwe namwe turi bujye gusoza wungutse, cyangwa n'undi wari uyazi yongeye akayibuka. Ese waba uzi ijambo rivuga ngo ifumba? Waba uzi ijambo bita urucumbu? Ese waba uzi insinda? Turajya kurangiza ikiganiro bamaze byose kubisobanukirwa, ndetse basobanukiwe neza n'ururimi rukwiye gukoreshwa mu buvumvu. Ntibavuga bavuga. Ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi kuri uyu munsi ni Tera Intambwe Muvumvu. Tuguhaye ikaze. Icyo usabwa we ni kimwe gusa, ni ukutava imbere ya televiziyo yawe, televiziyo Rwanda. Byaba byiza wegereje hafi ikaramu n'ikayi kugira ngo amasomo uyu munsi ataza kugucika. Tuguhaye ikaze. Ubworozi bw'inzuki nuko iyi minsi bihagaze mu gihe cy'imvura. Hari ikintu imvura ifasha ku bworozi bw'inzuki cyangwa hari icyo yangiza? Ubworozi bw'inzuki imvura irabufasha iyo bitewe n'ahantu imizinga yagitse. Iyo hatwikiriye birabufasha, ariko nanone si byiza kunyagiza umuzinga. Ikimvura rero ibufasha nuko uko imvura iboneka niko ibihingwa cyangwa ibiti ku misozi bibona indabo, kandi indabo ni kimwe mu bintu bifasha ubworozi bw'inzuki cyane. Hari abamenyereye ko inzuki ari zibona mu ishyamba ziyigenza, ariko iyo habayeho ikintu cyo kuvuga ngo tugiye korora inzuki, ubworozi buteye bute, butandukanira he n'ubundi? Ubworozi bw'inzuki ni ubworozi bugira aho buhurira kimwe n'ubundi bworozi bwose, bwaba ubw'inka, amatungo maremare cyangwa amatungo magufi, kuko ubworozi bwose bukenera kwitabwaho, kugirirwa isuku, kuvuzwa n'imicungire yabwo. N'inzuki nazo ni ngombwa, kuko inzuki zorowe zitandukanye n'izo nzuki warumbwiye ziba mu mashyamba cyangwa mu biti, kuko igihe cyose ari izo woroye, nk'uko uzi ngo itungo ryawe rizakenera kubangurirwa cyangwa gutanga umusaruro mu gihe runaka, inzuki z'inyororano nazo uba ukurikirana umunsi ku wundi, ukamenya ngo nzagira igihe runaka cyo kujya gushakamo umusaruro w'ubuki. Hanyuma iyo tuvuze ati ngiye gutangira ubworozi bw'inzuki, cyangwa ubworozi bw'inzuki tugiye gutangira kubukora, numvisha harimo kubangurira, kugira icyororo kiva hehe, utangira umworozi yakwiye gutangira niki? Ikintu cya mbere umworozi agomba gutangirana ni uruvumvu, aho inzuki zizororerwa. Kubera ko inzuki zitandukanye n'andi matungo, si ikintu wororera mu mudugudu cyangwa mu ngo, bitewe n'uko uba ushaka umutekano wazo n'uw'ibindi bintu, kuko inzuki zigira amahane iyo zibangamiwe mu mibereho yazo. Ukimara kubona uruvumvu aho uzororera, ikindi gikurikiraho ni ugushakisha imizinga. Imizinga rero uragenda ukayishyira mu ruvumvu rwawe. Hajya habaho ibiti bimwe na bimwe by'amoko atandukanye bifasha, navuga ko bikurura inzuki, bikunzwe n'inzuki cyane. Wamara kubona iyo mizinga rero, iyo ari ubworozi bwa kinyarwanda busanzwe ukoresha imitiba, kuko ariyo yinjira vuba. Ariko iyo ushaka no kubukora kijyambere, ushobora no gufata iyo mitiba zamaze kujyamo ukayisuka mu masanduku, kimwe n'uko n'isanduku ubwayo bitewe n'amabara atandukanye, hari amabara inzuki zikunda ushyira n'imitiba aho ngaho zikinjira. Hari igihe umuzinga uwushyira aho ngaho ntubashe kwinjira, bigusaba ko uwuka ugafata ibisheshe n'ibindi bisigazwa nakita ibishashara by'inzuki, ukabasha kubihumurizamo kugira ngo inzuki zizikurikiye uwo mwuka. Ikindi iyo zimaze kugeramo ntabwo urekeraho gusa, kuko inzuki zijya zigira ibintu bita guca. Ugomba gukurikirana ko
hagomba kuba hazamo amagome, bikahazamo abamikazi barenze umwe, bikaba byatuma inzuki zigabanyamo zimwe zikagenda, kandi uko ziba nkeya mu muzinga niko zigabanura n'imbaraga zo gukora, umusaruro ukaba wagabanuka. Yego, ukomeje ku bintu by'abami, uko inzuki zizamo abamikazi, bisaba iki kugira ngo izo nzuki zinjiremo? Ese umwamikazi w'inzuki cyangwa umwami w'inzuki asobanura iki ku bworozi bw'inzuki? Asobanura iki? Umwamikazi mu bworozi bw'inzuki niwe wenyine ufite umurimo wo gutera amagi avukamo izindi nzuki, zaba izi ntoya zisanzwe twakwita inyamirimo, zaba za mpingwe, ndetse ni nawe ubyara undi mwami, kuko mwamageraho bikaba ngombwa ko yasaza agasimburwa n'undi, ariko wirinda ko haza kuzamo abarenze umwe mu gihe ukibona ko uwo mwami agifite imbaraga zo kubasha gutera amagi abyara inzuki. Ni bimwe bavuga ati nta bami babiri mu gihugu kimwe. Yego. Hanyuma se kuva igihe umuvumva ahagitse umuzinga we, gishobora gutanga umusaruro mu gihe kingana iki? Ku busanzwe akenshi biterwa n'ikirere cy'ahantu cyangwa uko ibiti by'ahantu hameze. Ubundi nyirizina muri rusange umuzinga ukimara kwinjira utanga umusaruro nyuma y'amezi 6, nibura ni 2 mu mwaka. Ariko aho byamaze kugaragara ko inzuki uko zimaze igihe mu muzinga, hari ibikoresho bimwe na bimwe ziba zifite, cyane cyane nk'iya kijyambere, kuko barahakura ibishashara bikongera bigasubiramo, zo zikajya zigorwa no gupakira ubuki muri bya bishashara. Urumva rero bitandukanye n'izijemo ako kanya, kuko zo ziba zisabwa kubanza kuzakora ibishashara, zigahaha ibizatunga inzuki n'umwamikazi arimo. Ariko iyo bizisanzwemo mu guhakura hasigaramo insinda n'ubuki bukeya bushobora gufasha inzuki, zikajya zivomeramo vuba na vuba, ku buryo mu hagati y'amezi 3 n'4 ku muzinga usanzwe ukoreshwa ushobora kujyamo ugasanga ubuki burimo. Inzuki ndumva ni itungo nk'irindi, ryita itungo rikenerwa kwitabwaho. Yego. Hari igihe umuvumva ashobora guhagika umuzinga we ntiwinjire cyangwa za nzuki ntiziboneke. Icyo gihe n'ibicya akosora cyangwa haba habaye irihe kosa, biba byagenze bite? Inzuki zishobora kutinjira mu muzinga atari kubw'ikosa ry'umuvumvu wawuhashyize, ariko kandi zishobora no kutinjiramo kubw'ikosa nanone. Navuze ko umuzinga ugomba kubanza ukawutegura, ukawufite isuku. Ushobora no kuwashyira mu gihe zitarazamo hakaba habanzamo ibindi bisimba. Ntabwo rero inzuki zikunda kwinjira mu muzinga urimo ibindi bisimba bitari inzuki. Icyo gihe rero mu gihe umuvumba atakurikiranye ngo arebe isuku muri ya mizinga ye, zishobora kutinjira, iryo rikaba ari ikosa ry'umuvumva. Ashobora no kuwashyira yaranawukoreye n'amasuku, inzuki ntizinjire, kubera ko inzuki zinjira kuko zifite ahandi hantu habaye uruco, zikigabanya zikajya gushaka ahandi hantu zikorera. Icyo gihe ntiriba ari ikosa ry'umuvumvu. Cyakora ikigo cyabasabwa niba ari umworozi w'umwuga, nk'uko ushobora kugura inka ukabona ntitanga umukamo, bikaba ngombwa ko wayisimbuza indi. Ubwo nawe biba bimusaba ko yimura hamwe yagitse umuzinga we, akajya kwagika ahandi hantu abona hakunze kuba haboneka uruco kenshi. Tugira rero bwa mbere imizinga nta kiti ya gakondo cyangwa ya kinyarwanda iboshye mu biti bisanzwe nk'imitiba. Tukagira n'indi mizinga ikoze mu masanduku asanzwe abaje mu biti, ushyiraho amarangi ukurikije impumuro z'amarangi, kumwe navuze ko inzuki hari impumuro zidakunda. Tukagira rero n'indi mizinga ikoreshwa nayo nk'amasanduku, ariko idasize ubwo buryo bw'amarangi, isize uburyo bwa verine z'umwimerere. Mu mitandukanire yayo rero, usibye uko ko kureba amasura cyangwa uburyo bw'iforome butandukanye, igira itandukaniro. Imizinga ya gakondo ya kinyarwanda ntabwo itanga umusaruro mwinshi nk'iyo y'amasanduku, ariko nanone niyo ikundwa n'inzuki cyane, kubera ko iba ikoze mu bintu zisanzwe zimenyereye
niba ibohesheje nk'ibiti yenda by'imigese, iminyuragisaka, ikaritunsi se, ziba ari za mpumuro inzuki zisanzwe ziza guhovaho. Niyo icyo irushije indi niyo navuga ko ariyo yinjira cyangwa ikundwa cyane n'inzuki. Iya kijyambere nayo rero aho itandukaniye niyo, nubwo idakunze gukundwa cyane n'inzuki, niyo itanga umusaruro munini ugereranije n'iya gakondo, kubera ko imizinga ya kijyambere iba ikoze mu buryo bw'amasanduku ariko abiri. Hagati rero y'isanduku yo hasi n'iya kabiri haba harimo akantu kitwa kimirizi kabuza umwamikazi kuzazamuka ngo atere amagi hejuru. Ubwo nuvuga ngo isanduku yo hasi iba ariyo kugira ngo inzuki zororokeremo, noneho imwe yo hejuru kuko iyo itajyamo amagi iba ari inzuki zizajya zipakiramo ubuki. Nuvuga ngo no mu guhakura ureba ya sanduku yo hejuru ukavanamo umusaruro, abana bari hasi mu nzuki ntubakomakome mu isanduku yo hasi, bakabakura. Bituma inzuki rero ziri mu mizinga ya kijyambere ziyongera ku bwinshi kandi zigakora ubuki mu buryo zitavunitse, kuko iya kinyarwanda yo nta tandukaniro, umwamikazi ashobora gutembera agateramo hose ugasanga harimo ubuki, ahandi harimo abana. Bizanashidikanya ko amatsiko batangiranye ikiganiro ari kugenda ashira. Turigira hamwe ku bworozi bw'inzuki. Ubworozi bw'inzuki badusobanura uko buteye, ariko nk'ubundi bworozi hashobora kubaho uburwayi kuri izo nzuki, hashobora kuzanamo ibiryonyi. Ese birashoboka ku nzuki? Ese iyo bishobotse hakorwa iki kugira ngo za nzuki zitaducika? Ikiganiro kiracyari Tera Intambwe Muhinzi, ariko kuri uyu munsi turi muri Tera Intambwe Muvumbi. Icyo usabwa ni kimwe gusa, n'icya kindi ni ukutava imbere ya televiziyo yawe. Dukomeze tubane. Inzuki zishobora guhura n'uburwayi? Inzuki zihura n'uburwayi, ariko nanone harimo itandukaniro rito, kuko uyu muntu ashobora kugenda agafata inka akabona yenda urugero yarwaye nk'ikibyimba, gupfa gufata uruyuki ku rundi ntabwo byoroshye. Ariko inzuki zirarwara, kuko rimwe na rimwe usanga hari igihe haza nk'ikintu kikiza ugasanga zapfuye, umubare wari usanganywe ukagabanuka. Ikindi, ibyonnyi ni ikintu kibangamira inzuki cyane. Mu muzinga niba hajemo ituza, hajemo imbeba, hajemo imiserebanya, inzuki zigenda zihunga ziviramo. Uko biba byinshi zo zikiviramo zikanahunga zikajya ahandi hantu. Ibyonnyi rero bibangamira inzuki. No mu mibanire y'inzuki n'ubundi buzima bw'ibimera, inzuki zirabangamirwa cyane cyane nko ku miti ikoreshwa. Niba nk'ubutunguru babuteye umuti, kandi uwo muti wica udukoko twangiza ubutunguru, bishobora ko n'uruyuki rwajya gutaraho cyangwa se ku nyanya rwajyaho narwo rukaza gupfa, muri bwa buryo bwo kwica udusimba twari buze kwangiza, ariko narwo rukabigenderamo mu gihe rwahagiye. Yego. Hanyuma wakomejeho ko zishobora kurwara, hari uburyo bishobora kuba muzivura cyangwa bwo kuvurwa? Tujya twiyambaza kenshi abaveterineri. Abaveterineri uko bafasha amatungo yandi, iyo twabonye ko habaye ikiza ukabona inzuki zatangiye gupfa mu buryo budasobanutse, twiyambaza abaveterineri. Wa musaruro rero mu kugira ngo uboneke habaho guhakura. Bikorwa bite guhakura kugira ngo bwa buki tubone? Guhakura, duhakura mu buryo bubiri butandukanye nk'uko nabivuze. Kinyarwanda ho dufata ifumba bisanzwe, tugakatamo ibinyagu, tukabikamura. Iya kijyambere yo ifite umwihariko, kubera iba ifite buri gakadere hejuru, kandi wizeye ko inzuki nyinshi uko wuka ziri buze zimanuka zijya guporoteja wa mwamikazi, uvanamo kadere, waba ukayishyira mu kamashini, ugakaraga ubuki ukabuyungurura bugashiramo, ya kadire ukayisubizamo, ku buryo bya binyagu zitazongera zigatangira kuvomeramo. Niyo mpamvu navuze ko iya kijyambere ushobora guhakura na 3 mu mwaka, kuko zidakora umurimo munini wo kongera kuboha. Muri kwa guhakura naho wirinda kumariza ubuki bwose, kuko igice cyo hasi navuze ko kiba kirimo abana cyangwa n'insinda rimwe na rimwe, ariko mu gice cyo hejuru
ugomba nibura kuba wazisigira ikadi rimwe y'ubuki kugira ngo zitaza kwivumbura nyine cyangwa zikicwa n'inzara ntizibashe gukora akazi uko bikwiye. Hanyuma rero dusoza, n'ayahe makosa abavumvu bakunda gukora? Ubwo ni ku bavumvu, ubwo niba aya makosa ahari urabagira n'inama? Amakosa rero abavumvu navuga akenshi bakunze gukora nayo kudaha agaciro ubworozi bw'inzuki, akumva ko ari ibintu azagenda akarambikaho. Ariyo mpamvu usanga akenshi abantu bashobora kumara imyaka 5-10 boroye inzuki, buri mwaka ajyamo akasangamo litiro imwe igice cyangwa nayo, kubera ko uko zidakurikirana. Navuze ko zitinya umwanda n'indi mpumuro y'ibindi bisimba bitarizo. Uko zidakurikiranwe biteza igihombo ku bavumvu. Uko zirushaho gukurikiranwa neza niko zirushaho gutanga umusaruro. Ubworozi bw'inzuki twabonye ko ari ubworozi bukorwa na koperative. Niyo mpamvu tugiye kuganira n'umuyobozi wa koperative aradusobanurira neza koko n'amavuko y'iyi koperative. Ese igitekerezo cyavuye hehe? Kuki bahisemo kuza mu bworozi bw'inzuki ntibajye mu yindi mishinga? Ibyo byose nibyo gukomeza adusobanura kugira ngo turusheho gusobanukirwa neza kuri ubu bworozi, by'umwihariko akaba ari ubworozi bukorwa na koperative. Koperative ni Karo. Umuyobozi wacu tugiye kuganira niho Mukiza Innocent aradusobanurira neza ku bya koperative. Ikiganiro kiracyari Tera Intambwe Muhinzi, dukomeze tubane. Koperative Karo ubundi bivuze iki? Koperative Karo ubwo ni mu magambo ahinnye, yego, ariko ubwo mu magambo arambuye ni koperative abakunda amahoro. Abakunda amahoro, yego. Ikaba yaravutse rero mu mwaka w'2001, ikaba ikomoka ku bantu bari inyangamugayo zaciye imanza z'inkiko gacaca. Yego. Koperative y'inyangamugayo nta muntu uyobewe uruhare rukomeye cyane inyangamugayo zagize mu bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Yego. Yego. Kandi mu kinyarwanda baravuga ngo u Rwanda rutemba amata n'ubuki. Muhitamo kujya mu bworozi bw'inzuki n'ubwo butanga bwa buki. Yego. Yego. Kuki mwahisemo kujya aho ngaho? Impamvu twahisemo umushinga w'ubuvumvu, twararebye turavuga tuti ubwo tutuye mu murenge wa Ruhuha mu tugari 5 tuwugize, ntabwo twajya gutegura umushinga w'ubuhinzi ngo tuzawuhurireho. Yego. Kandi harimo abantu bakuru badafite intege zo kuba bajya mu buhinzi, harimo n'abakiri batoya, harimo n'urubyiruko. Yego. Turavuga ngo reka dukore umushinga utagoye ba bantu b'intege nkeya, bose tukazajya duhurira ku ruvumvu, hakagira abarukora bajyamo mu mizinga guhakura, ariko abandi bakaba babona ku musaruro wavuyemo. Ari uburyo bwo kwitabira inama ariko bidasaba imbaraga nk'izo umuntu akoresha mu buhinzi. Yego. Ubworozi bw'inzuki cyangwa nta muntu waba umuvumvu ari umujene nkanjye, cyangwa nuko mwebwe bitewe nuko mwagiyeho? Ese birashoboka ko umuntu muto yaba umuvumvu? Birashoboka, uretse ko hariho abatabyumva neza. Abenshi ntabwo bazi ko ari umurimo ubyara amafaranga. Bakavuga ngo ubuvumvu ni ubw'abasaza baba batagifite intege, batakibashije kujya gukorera amafaranga mu bundi buryo busaba imbaraga nyinshi. Bati nibo baberanye no gukora ubuvumvu. Nyamara n'umuntu w'umusore ubuvumvu ashobora kubukora kuko bubyara amafaranga. Dusoza rero ubutumwa mugena cyane urubyiruko, cyane muri nararibonye n'imirimo mwakoze y'inyangamugayo n'imyaka yanyu ibemerera kuba muri mu buryo bwiza bwo kuba mwagira inama urubyiruko, ariko uretse n'urubyiruko n'abanyarwanda muri rusange. Yego. Ku bijyanye n'ubuvumvu, icyo nashishikariza urubyiruko bakwitabira
umurimo w'ubuvumvu kuko ni umurimo utanga amafaranga, nakomeje kubivuga. Uretse muri iki gihe hateye icyorezo cya kovide, ubundi twajyaga duhakura ugasanga litiro baraduhera amafaranga 5,000. Nimba duhakuye nka litiro 20, ubwo urumva ni 100,000. Kandi litiro 20 ikirere cyagenze neza ziva mu masanduku 4. Ni akazi rero gatanga amafaranga kandi kagira gute, gasaba igishoro gikeya. Numvise ko umwuga w'ubuvumvu ari umwuga urimo ikinyarwanda cy'umwimerere. Ntabwo navuga ngo ikinyarwanda gikomeye kuko ni ikinyarwanda cy'umwimerere, ariko hari benshi bashobora kuba batasobanukiwe n'amagambo amwe n'amwe yagiye akoreshwamo. Niyo mpamvu tugiye kuganira ku nyungura amagambo akoreshwa muri uyu mwuga w'ubuvumvu. Ikiganiro cya Tera Intambwe Muhinzi, dukomeze tubane. Nahe magambo akunda gukoreshwamo mu ruvumvu? Ubundi iyo bavuye uruvumvu cyangwa bakavuga umuvumvu, ubundi utasobanukiye ikinyarwanda ntiwakumva icyo ari cyo, ariko ubundi umuvumvu ni umworozi w'inzuki. Uruvumvu naho ubwo bworozi bukorerwa. Hari n'andi magambo rero asa nk'ayihariye kuri abo bavumvu akoreshwa ku buryo yenda umuntu utarigeze amenya ibijyanye n'inzuki atashobora gupfa kuba yahita abisobanukirwa. Natanga nk'urugero, mu nzuki tugiramo amoko 3. Ushobora kuvuga hari inzuki zitwa mpingwe. Ushobora kuvuga mpingwe, umuntu utari umuvumvu ntamenye icyo ari cyo. Ubundi mpingwe ni inzuki z'ingabo, nta kandi kazi zikora mu muzinga, ziba zishinzwe kubangurira urwiro. Iyo uvuze urwiro nanone umuntu atari umuvumvu ntashobora gupfa guhita abyumva, ariko ubundi urwiro ni umwamikazi w'inzuki. Hakaba n'andi magambo akoreshwa, inzuki akaba ati zagiye gutara. Gutara umuntu wese ahita acyumva, ariko ubundi mu gutara kw'inzuki baba byitwa guhova mu rurimi rukoreshwa n'abavumvu. Nk'ijambo intsinda, ubundi abantu bamenyereye ko umusaruro w'inzuki ari ubuki buno gusa busanzwe, ariko mu nzuki zigira n'intsinda. Intsinda biba ari ibiryo bishinzwe gutunga inzuki, harimo n'ibikorwamo igikoma cyo kurera abana b'inzuki. Ibyo biva mu ntsinda, ntabwo biva mu buki. Urucumu navuga ni nk'ubujeni cyangwa kore yakozwe n'inzuki ubwazo zifashisha mu gusana ibintu byangiritse mu muzinga. Mukunzi wa televiziyo Rwanda, by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi twabanye kuri uyu munsi, ndizana ntashidikanya ko ikiganiro cy'uyu munsi cyari ingirakamaro ndetse cyari gifite amasomo menshi kigusigiye. Kuri uyu munsi twaganiriye ku bworozi bw'inzuki cyangwa ku mwuga w'ubuvumvu. Twarebye uburyo bikorwa, twarebye uburyo inzuki zitabwaho, kandi matungo nazo zikenera kwitabwaho kugira ngo zitange umusaruro, bikaba byateza imbere ubikora. Kuri uyu munsi rero twari mu karere ka Bugesera, aho twaganiye na koperative y'abanyamuryango b'inyangamugayo. Twarebeye hamwe uburyo batangiye, banadusobanurira neza uburyo umwuga w'ubuvumvu wabateje imbere. Kuri uyu munsi rero ikiganiro cy'uyu munsi nicyo twavuzeho, ndizana ntashidikanya ko amasomo y'umunsi yari ingirakamaro. Iki gikorwa ndimo nicyo bita gukangura ifumba. Ifumba ntizima ahubwo irasinzira. Iki kiganiro twaboneyemo amagambo cyangwa inyunguramagambo ku magambo akoreshwa muri uyu mwuga w'ubuvumvu. Ndizana ntashidikanya ko wowe utari ubizi wabisobanukiwe, ndetse nawe wari ubizi warushijeho kubyibuka. Nk'uko mubibona imyambaro twambaye ntabwo twahinduye ikiganiro, ahubwo ni uburyo bwo kwirinda kugira ngo inzuki zitaba zakugirira nabi. Ushobora gucura nabi ugasanga utahanye iminwa 2. Ikiganiro cya Tera Intambwe Muhinzi komeza kunogerwa na gahunda za televiziyo yawe, televiziyo Rwanda. Jenali Kajeje, nshimire mwese twabanye, nshimire n'Imana ko ntashye nta ruyuki rundiye. Naho ubutaha.